sitade kunareba kugira ngo dukine niri akipe we se podusanare yawe yabariyo turayireba turayireba nirenzo imena mu makipe jema y'urwa ah ni kamara wagiye ashaka ibintu biri muri iki kibuga rwose ntabwo bitegeze kuri iki gihe turabireba intangaruge mu kuyoboriza turabireba mu kugarira bigaye buza turabireba ubundi karangwa na disipline turabireba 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 nirenze imena mu makipe shema y'u Rwanda tutatenguye